Yamani nk'ibisanzwe ni Claude ndagarutse rero ngira ngo dukomeze twidagadure turye show. Ariko namwibutsa ngo kanda subscribe kuri twidagadure show ubundi dukomeze turye isi. Mu myaka 30 ishize u Rwanda rwakiriye ibyamamare mpuzamahanga byataramiye abanyarwanda bigira uruhare rukomeye mu guteza imbere umuziki n'imyidagaduro y'igihugu muri rusange. Aba bahanzi b'abanyabigwi bataramiye mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda mu myaka yatambutse, bashyize itafari rikomeye ku iterambere ry'imyidagaduro mu Rwanda, ndetse banerekana isura nziza y'u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Ubwo rero kuri uru rutonde ntihagaragaraho umuhanzi Christopher Maurice Brown, ntabwo agaragaraho kuri uru rutonde kubera ko Chris Brown yatekerejweho inshuro nyinshi, ariko ntibyaza gukunda. Gusa one day tuzamubona ku rubyiniro ubwo azataramira abanyarwanda muri rusange, ndetse si abanyarwanda gusa n'abaturanyi bo mu bihugu tugiye duturanye, mu bihugu by'ibituranyi nabo bashobora kuzitabira, kuko Chris Brown muramuzi ko ari utwitsi, ni icyamamare, umwe mu bakunzwe cyane. Inyandiko ziri kuri interineti zigaragaza ko Christopher Maurice Brown cyangwa se Chris Brown asanzwe yishyurwa hagati y'amadolari 300, amadolari 300 ahwanye na miliyoni 44,428 n'ibihumbi 723,625, ndetse akanishyurwa na miliyoni 1 y'idolari ihwanye na miliyari 1 na miliyoni 429 na 78,750 ku gitaramo kimwe rwose. Ubwo rero urumva ko ni bije itoroshye, kuko amafaranga yose ni menshi cyane. Gusa bizakurikizwa, bizagera babikoreho, bagira icyo babikoraho. Amakuru rero agera ku Nyarwanda yemeza ko ubuyobozi bwa Global Citizen bwatangiye gutekereza gutumira Chris Brown mu mwaka wa 2025 ubwo bwashakaga ko yitabira akaza muri iki gitaramo cya Move Africa. Gusa ntibyakunze ariko biracyatekerezwaho. Chris Brown mu gitaramo cya gatatu cya Move Africa i Kigali, ndetse bifuzaga ko mu mwaka wa 2025 byazabera muri Stade Amahoro iherereye i Remera. Ubwo rero bitakunze, biba ngombwa ko baba bamuretse. Gusa biracyatekerezwaho ko ashobora kuzaza mu Rwanda. Muhanzi Chris Brown yatekerejweho mu mpera z'umwaka wa 2024, ariko byanga ku munota wa nyuma bitewe na gahunda yari afite ibitaramo bigiye bitandukanye. Bruce Twagira cyangwa se Bruce Intore wari wagerageje ibiganiro nawe yabwiye Inyarwanda ko bashakaga ko uyu muhanzi azataramira muri Stade Amahoro. Ati ibiganiro birakomeje, nubwo bitakunze muri uyu mwaka, twari twarahisemo ko azataramira muri Stade Amahoro kubera ko kugeza ubu ariyo ngari yakwakira abantu benshi. Bruce yakomeje ati ntabwo twahuje kubera amafaranga, kuko nk'uko nabibabwiye hejuru aca amafaranga menshi, gusa ntabwo yatuma tutereka abanyarwanda ibirori, kuko ayo twatangaga siyo yashakaga. Chris Brown asanzwe akora ibitaramo mpuzamahanga bikomeye, ndetse asaba kenshi ko akorera igitaramo ahantu hisanzuye. Asaba ko ahantu akorera igitaramo haba hari uburyo bwo kumanuka ku migozi cyangwa se ibyitwa zipline, kugira ngo ashobore kugaragara mu buryo budasanzwe no gutungurana mu rubyiniro bitunguranye, kugaragara ku rubyiniro bitunguranye kugira byoroshye nyine ibitaramo byiwe. Ibi bituma igitaramo kiba cyihariye kandi kigashimisha abafana be. Urugero, mu gitaramo aheruka gukora yagerageje kumanuka ku migozi aririmba indirimbo ye Under Influence, murayizi cyane, ariko habaho ikibazo cy'ikoranabuhanga bituma ahagarara mu kirere igihe gitoya. Usibye Chris Brown uri
kuganirizwa. Hari n'abandi benshi b'amazina agiye akomeye kandi bubashywe ku rwego mpuzamahanga bataramiye mu Rwanda mu myaka yatambutse. Muri abo bahanzi rero bataramiye mu Rwanda mu myaka yatambutse, umuntu yababwiramo nk'urutonde rw'abahanzi 10, nubwo hari abandi benshi batari kuri uru rutonde, ariko umuntu yababwiramo abo ngabo. Ku mwanya wa mbere ni umuhanzi Lucky Dube cyangwa se Lucky Philippe Dube. Nubwo yitabye Imana mu mwaka wa 2007, Lucky Dube umunyabigwi mu njyana ya reggae wakomokaga muri Afurika y'Epfo, yagiye adusigiye urwibutso rukomeye nk'Abanyarwanda nyuma yo kuhataramira inshuro zirenga inshuro eshatu. Mu mwaka wa 1996 yataramiye Abanyarwanda, no mu mwaka wa 2003 ndetse no mu mwaka wa 2006 yataramiye i Kigali. Ku mwanya wa kabiri tukahasanga umuhanzi Shaggy. Umuhanzi Shaggy yataramiye mu Rwanda mu mwaka wa 2008, ku muhanzi w'icyamamare mu njyana ya reggae. Shaggy rero yataramiye i Kigali mu gitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi cyane. Indirimbo ze zakunzwe nka It Wasn't Me na Angel zashimishije abakunzi b'umuziki, bituma igitaramo cye kiba kimwe mu bitaramo by'imbaturamugabo byabaye muri uwo mwaka, ndavuga mu mwaka wa 2008. Ku mwanya wa gatatu rero tukahasanga undi musore yitwa Sean Paul cyangwa se abenshi bamwita Sean Paul, gusa ni Sean Paul. Mu mwaka wa 2008 rero kandi Sean Paul umuhanzi w'icyamamare mu njyana ya dancehall nawe yitabiriye igitaramo mu Rwanda. Indirimbo ze zitabiriwe cyangwa se zatumye abantu basusuruka cyane nka Temperature na Get Busy, zatumye Abanyarwanda babyina karahava. Asiga akoze amateka mu gitaramo i Kigali. Ndetse ku mwanya wa kane nawe tukahasanga umusani yitwa Jason Derulo. Mu mwaka wa 2012 rero nawe umubyinnyi akaba n'umuhanzi w'icyamamare w'umunyamerika yataramiye i Kigali, aho ibyishimo abafana bari bamwitezeho yagiye abitanze ndetse arabashimisha ku rwego nta muntu wabitekerezaga. Ku mwanya wa gatanu turasanga P Square. Mu mwaka wa 2012 itsinda rya P Square ry'abavandimwe Peter na Paul Okoye bo muri Nigeria, bibutsa ko ari n'impanga Peter Okoye na Paul Okoye, ryataramiye rero itsinda ryataramiye mu gitaramo cy'imbaturamugabo. Indirimbo zabo nka Chop Mamoni, Alingo na No One Like You zari zikunzwe cyane muri icyo gihe, ndetse abakunzi babo bishimira uburyo baririmba banabyina mu buryo bwari bugezweho muri uwo mwaka. Si muri uwo mwaka wa 2012 gusa, kuko abo bombi ubwo bari bagikorana n'itsinda bataramiye bwa mbere ubundi mu Rwanda mu mwaka wa 2009. Ku mwanya wa gatandatu rero umuhanzi Neyo muri BK Arena yahakoreye igitaramo mu mwaka wa 2019. Yari yaje mu birori byo kwita izina ingagi. Indirimbo ze z'urukundo nka So Sick na Miss Independence zarabyinywe karahava, Abanyarwanda turishima cyane. Ku mwanya wa karindwi rero tukasanga umuraperi witwa Kendrick Lamar. Mu mwaka wa 2023 uyu muraperi w'umunyamerika Kendrick Lamar yataramiye i Kigali mu gitaramo cyujuje inyubako ya BK Arena. Indirimbo ze nka Humble na Alright zashimishije abakunzi b'iyo njyana, ndetse asiga agiriye ibiganiro n'abaraperi bo mu Rwanda. Asiga agiranye ibiganiro bigiye bitandukanye n'abaraperi bo mu Rwanda ku buryo bukomeye. Ndetse ku mwanya wa 8 haza itsinda rya Sauti Sol ryo muri Kenya ryataramiye mu Rwanda mu bihe bitandukanye kugeza ejo bundi mu mpera z'umwaka wa 2024 mbere y'uko batandukana. Rikora ibitaramo byashimishije abakunzi b'umuziki n'indirimbo zabo nka Suzana na Melanine ziri mu zazamuye amarangamutima y'abakunzi b'ibihangano byabo i Kigali. Ku mwanya wa 9 tukahasanga uwitwa Koffi Olomide mu mwaka wa 2016. Koffi Olomide rero uri mu bahanzi b'amazina aremereye muri Afurika kandi barambye muri uyu mwuga. Yataramiye mu Rwanda ndetse no muri 2021 yataramiye mu Rwanda
ndetse kandi na 2021 ubwo yataramiraga mu Rwanda arahagaruka mu gitaramo yari yise Koffi Olomide Live and Concert. Ku mwanya wa 10 ni John Legend. Ku wa 21 Gashyantare uyu mwaka umuhanzi w'umunyamerika w'icyamamare John Legend yataramiye i Kigali mu bitaramo cya Move Africa, yirengagije abamubuzaga akora igitaramo bamubeshya ko nta mutekano mu Rwanda, ko nta kigenda, ko ashobora kwagira ibibazo, ariko we yarabyirengagije araza akora igitaramo kigenda neza, ndetse cyitabirwa n'abarimo nyakubahwa Perezida Paul Kagame na madamu we Jeannette Kagame, kugira ngo bamwereke ko bari kumwe kandi ko umutekano ari munange mu Rwanda. Usibye rero aba bashyizwe ku rutonde, hari n'abandi benshi nk'uko nababwiraga, benshi bafatwa nk'ibyamamare ku rwego mpuzamahanga bamaze gutaramira i Kigali, barimo Burna Boy bataramiye mu mwaka w'ibihumbi 2019, Davido umaze bataramira inshuro 3, Diamond Platnumz, Nasty C, Boyz II Men, Yemi Alade, Wizkid, Tiwa Savage, Taylor bahagiriye umugisha n'abandi benshi. Murakoze cyane rero, ndabashimiye inshuti bakundi mukunda kutwereka ko turi kumwe, mukanda subscribe ndetse mukanakora na share. Ndabashimiye rero, amahoro y'Imana abane namwe, bye bye.